twashize hamwe akera ku mbuto z'urukundo. Abateze amatwi Radio Rwanda mwiriwe, mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri Radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Mu gice cy'ubushize hari hakivugwa iby'umuvurungano wabaye mu muhango wo guherekezanya kwigendera Rutaganira. Icyo gihe umuhungu we Rutebuka yikomye abanyabumanzi Karimanzira waraho amusubiriza mukeba amahana aratutumba. Ruvura w'umutima wa Rutaratuza nyuma yo gutaha kibuno mpamaguru acika bari bamwibasiye bifuza ko Rutaganira basangiye amateka atamusiga ku isi y'abazima. Maribori se ko telefone yari isonyaho kuyita bagakizwa n'amaguru hari habaye iki? Reka ntangire mwiyumvire. Ariko ko mbona usana hutari hamwe gaso. Ndeka Josia. Cyagenze biteze. Nabyukanye gahunda gaherye ku buryo nabuze yo mbanzaniye nkurikizaho. Ni gahunda kise zikwibagiza kuri kumwe n'ihogoza ryawe Sheri. Nzi ko mukanye nakuvugishaga mbona umutima uri ahandi. Yewe ntabwo wibeshye pe. Izo telefone za hato naho tose zo zigutelefona kutazitaba. Abo ni bagakoya na gihana twari dufitanye gahunda nishe. Ariko babanza nkajya kuri banki. Ariko ukora ibishoboka ibidashoboka uzabikora ubundi kutakwicamo kabiri se. Eh kandi uyu munsi ni nabwo tujya gutanga inkurarwobo ku mwana washyinguye Rutaganira. Aha ngira ngo rega ni ukujya ushaka wandika gahunda z'umunsi kugira ngo hatagira iyibagirana. Ndabona ariyo maherezo. Gusa mbere y'ibindi byose ngomba kujya kuri banki gushaka amafaranga yo kwishyura icyuma gisya hato hatagira ukintwara. Eh ibyo byo birihutirwa cyane. Ariko si n'ibindi Josia. Ndakumva gaso. Wongira kuri banki wikuze miliyoni ebyiri. Mbanze ndebe bagakwaya hanyuma ukiye bikuza telefone nkubwira aho nsanga uyambe. Ibyo byoroshye. Ahubwo se kuki washakaga kwirushya kandi mpari nk'urubavu rwawe Sheri gasore. Uriya biba byanshanze. Noneho rero reka tubyoroshye. Ubwo wihuta wowe sinya kuri sheke ibindi ndabyiyuzurizaho. Inama ni iyo. Kariko se ubundi kuki nkaye natekereje nti. Sinyatirira hahagije. Akira ukuriho miliyoni ebyiri. Nabyumvise nta kibazo. Josia. Karamisheri. Mbonero kandi kugushimira uburyo wakomeje kumba hafi mu bibazo maze mu iminsi. Ubwo se ni ngombwa kunshimira koko gaso. Erega ibibazo byawe nibyo byanjye. Ni ukuri utamba hafi mu bihe by'urupfu rwa Rutaganira byari kungora. Josia. Karamisheri. Ngaho reka mbe ngiye ubwo turongera. Yego nta kibazo. Nanjye reka nitegure nsimbukire kuri banki. Ubwo ukimara kubikuza uhita umbwira. Ndakubwira. Umva ko yigenje. Alo Josi wangu. Gafara. Fora ngiye kukubwira iki? Umbuze mfite yose sha Josi. Nanjye rurimo rurangurumba n'amariko. Ese ubundaka. Va mu by'urukumbuzi yewe nkufite inkuru ishyushye. Inkuru ishyushye. Cyane. Ni umva gafara. Gasora sigiye sheke isinye ngo nuzuzeho miliyoni ebyiri ashaka kwishyura umuntu. Ngaho rero yitumbwira ubwo nuzuzeho angahe. Umva yewe ngira inama vuba ahubwo. Umva urukeshanu ubuno sangi rusangi uhereke icyo dukora. Eshanu ndazikuraho tu. Oya nako si iki kandi. Mbere yo kumenya yuzuza kwiceke. Yego. Banzo menga ari kuri koni upangana. Mazi se. Uya kukumbeo. Usigeho ayo kufata konti gusa. Nicyo cyamushobora. Gafara, umugambi wacu ntitugezeho tutirutse. Ase nakubwiye se ko Imana ihora mu ruhande rwacu. Ni ukuri pe. Isi yumvira ko hari urimo kundirekona bari kubikemariho. Narimuze ntabye numvaga melodi. Telefone numviye mu cyumba se ni gute wowe waruhira uruhande utayumvaga. Alo? Yego. Impamvu yabiteye ariko nawe urayizi. Tegereza rero. Okay, sawa reka mbivuganeho na Maribori. Mukanya turakubwiye icyemezo cyafashwe. Uwo ndese ngo arifuza iki? Cyakangara saa imbabazi z'amakosa yakoze. Ngo kwirirwa yicaye mu rugo biramurambira. Ariko abantu bazajya bica akazi ngaho bategereje imbabazi. Mero, none azimpange ntazo nzamuha. Maze ndore. Ariko se Maribo,
ubona tuzakora dute dutangiye kujya duhimana ariko ngari nge nawe ni nduhimunda ahubwo uhimunda arize reka twe kuvuga byinshi ese maribo nkwibarize mbaza ubu ko kubona ibyo turimo bikwiye tugamburuzwe nibihe dusenye ibyo twubatse twiyishya kuya cyose atari wowe se melody kese nakoze iki mero ko inkunga wateka mpa nibara nk'umwenda umuntu yabifata ati nukubaka cyangwa no gusenya maribo nubwo yanyitakanye ariko nawe ukurura kuza sawa ibishoboka ndarota cyangwa yowe maribo uwambona nawe ni wubona melody nawe maribo yambi yambi yo siko nyingi mana we kamba ni wowe cyangwa nuwo musa ni kamba re dusanzwe tuzi se muri ni sawo mana we urazutse se melody nawe maribo turakumva abadapfuye ntibabura kubonana ibyo byo maribo ibwo habyita bitangaza mu bindi yaba yibeshye umva nge na n'ubu sindabyumvisha pe kamba amakuru yawe ndaho ndahomeka yo ikamba redis kamba umaje cyane tongeye guhura ariko simwe bajye bita kubonekerwa kweri baliboli ndakumva sino kubonekerwa ubu ni mbere yawe ni kambale yo avuga umunyambi kwa nini nijoro nabahamagaye inshuro nyinshi ntimwita kamba kubeshya nikosa pe twabonye nimero yawe turakangara nahura n'umutinyuka kuyitaba kandi nawe ushatse watwumva pe tekereza nawe uzi ko umuntu atakibarizwa ku isi y'abazima ukabona araguhamagaye uzi ko nta matsiko mugira kwese so kutagira amatsiko kamba n'ukugira amakenga ahubwo so kubeshya tukibona nimero yawe twahise twishyiramo kwa guhohotera ari urimo gukoresha iyo nimero none se kamba muri iki gihe cyose gishize wabagaye tubwire pe melody nawe maribole cyangwa ni birefu sana no kubivuga siyo rahisi birakomeye cyane gakwaya nawe gasorerega nimwicecekere uri umubyeyi amanzaganya si ikintu rutebo karame erega gahinda ufite karumvikana icyo twavugaga no kudaheranwa nako ngo binakuviremo kuvuga ibitabone nk'ejo bundi kandi bifate nko kugira inama nk'abantu bakuru rutebo ese bitaboneye mu nshinja navuze nibihe rutebo karame ari amagambo wavuze mu shyingurwa ry'umubyeyi wawe nti yarakwiye erega no kwiyumanganya rimwe na rimwe bijya bifasha rutebo kugera nawe uvuga ko abanyabamanzi batabaye baje gushinyagura koko none si uwakwiciye gutabara gukunze cyangwa baje kugukina ku mubyimba ariko igihe cyose iperereza ritaragaragaza ko utaganira ziza abanyabamanzi ndumva tudakwiye gukomeza kubahana icyaha nanjye niyo gasoma ariko subwo muracyashidikanya koko nibo ntabandi yewe gusa mbisubiremo murumva bitinde bishyire kera bazabona ko data atabyaye imbwa rutebo ndakumva kuba warashegeshwe n'ubupfu bw'umugeye wawe turakumva pe ariko nukuri buryo umuntu agira aho agarukira bitaba ibyo wasanga bibaye birebire ugasanga aho amashaga gababyiraho babigize ibindi ahubwo se wabonye karemanzi uko yateye hejuru ku irimbi biri kubusa azakora iki sura mugome w'umunyamumanzi nta soni ingwe ikurira umwana kuko ikakurusha uburakari niko babivuze ibyo ari byo byose ariko ntimwagomba guterana amagambo bigeze hariya rutebo n'ingumi ko zari kuvuza ubuhuha si yakomeza kuvuga ubusa ariko amahane n'umujinya ntacyo bikemura rutebo ibyo muvuga ntabwo mubizi gakwaye nawe gasore icyo mbabwiye nuko nzaruhuka ariko mporeye data ibyo mubimenye rutebo ndakumva umuntu mukuru wabaye mu bihe byahise byamumura na manzi nakugiraga inama yo gucisha make icyo nicyo gikwiye rwose mukuri pe uko yatera kumenya ukuri ku mateka n'icyerekezo abantu bakwiye kwibonamo nanjye ndahamya ko ibi byose rutebuka biterwa n'uko adasobanukiwe amateka y'umuhumuro na bumanzi barakubeshye icyo ntazi n'iki ku mateka y'umuhumuro na bumanzi nibona yazi uyazi igice amakuru make nyogokuru yampaye arahagije nk'umuntu wize nakuyemo iby'ingenzi icyo utabasha kubona rero nuko nyogokuru uriya ari umuntu wo kamwe no gushishikazwa n'ibyo uruhande rumwe gusa ari nabyo byamuteye kugira ubuzima bushaririye ni umuntu ugira inshuti mbarwa agahora ashinze iryinyo kurindi kuko atabasha guhindura amateka ongeraho ko mukecuru atari umuntu ukwiriye gushakirwaho amakuru hagamijwe gusobanukirwa amateka agakwa ariko si ibyo muvuga ni ibiki ibyo tukubwira ni ukuri rutebo ahubwo nge nibaza impamvu umuntu nkawe wize utikorera ubusesenguzi ngo wumve igikwiye ahubwo se rutebo mu byo mukecuru yakubwiye yanakubwiye uburyo abayobozi babi bagize ibikoresho abaturage kugeza bishoye mu bugizi bwa nabi isubiza rutebo ibyo se bihuriye n'ibyo twavugaga ugira ngo nka karimanzi usanzwe ufite abamuri inyuma kwatsa umuriro hagati ya muhumuro na bumanzi ukagurumana
ahereye kubyo wavuze bikoma abanyamumanzi byamunanira yego ra kandi impamvu inganuru kubacengizamo kubibase bagatangira kumva bakwirengera n'inkako kanya ariko muri mu biki ariko abanyamuhumuro nabo abanyamumanzi abibasiwe nibande asi nk'ibyo twavuga gaseka kwa bimwe byatwebwe n'abari yasuko bitangira rutebo ndakumva havisi gaho nawe udashaka guhera kubyabaye uhingiza makimbira nta kiza cyayo hafi hafi Melodina wa Maliboy. Ibyambaye kubisubiramo bilangola cyane. Birumvikana byaraguhungabanyije pe. Wari utangiye kutubwira uko wambutse ugafata taxi voiture. Ariko iti wari ugiye kureba ikamye bicuruzwa ibugo. Ndiyo. Nuko. Nuko ubwo tuba tutangiye urugendo. Tutanagera kure. Tuba tugeze kuri barriere. Barriere izwi se? Apana. Abantu bitwaje intwaro batazwi. Batambitse ibiti mu muhanda. Ye baba we, ndumva ari nka filime neza neza. Baba barabahagaritse rero. Bakatwambiye ngo mutokiye mu gari. Mulete bitu byose muko nabi. Mana we. Awi, ubwo bashakaga kubambura se? Urire rwubaza. Ubwo kokanya bahise bamfata banjyana mu shyamba aho bakambitse. Hari amafaranga wari ufite mu mufuka se? Amafaranga nilikuwa nayo. Lakini mbakula mutaxi ntapobanya tamafaranga. Nise kamba, umushoferi mwari muri kumwe we ubwo yasigaye aho. Yewe alimwambia arudiye nyuma ahitakata motoka ye aragenda. Ntabwo mfite amakuru ye. Nuko rero babakugejeje aho bakambitse. Ntiyagera bahise banyambura amafaranga yose nari mfite. Mana we. Pasiporo yangu. Yo. Na kila papia nilikuwa nayo mufukoni. Ubwo sabo twabita bambuzi twabita iki? Ari bagambiriye kunyambura no kumbabaza. Aya. Bagome cyane. Yangana. Ariko se kamba iyo nzira bwa rugambere yunyizemo? Tabubwa rubwambe. Sanzwe mpage. Ibaze pe. Gusa muri iyi minsi mitwa yitwaje ntwari iragenda ikora ibikorwa bibi. Yo. Buretse dukomereze maribo. Nuko bamaze kukwambura rero. Bamaze kunyambura ibyo nari mfite mu fukoni byote. Aliniambia nitoe na viatu. Ariko mbega bagome we. Bana gukujemo inkweto. Nilizitoshe. Bakanza kunipiga sasa. Ibaze nukuri. Uziko kuba ugihumeye ku mwuka w'abazima ari igitangaza cy'Imana. Sha kamba si ukubeshya pe. Uri yankirira hato bajye bavuga. Kuvuga mbali sana. Umuntu apfa umunsi we wageze kuko ndabyemeye. Kamba. Natwe uko tubona uko twarahangayitse cyane ukimara kuburirwa irengero. Maribo, urabona ko gukeka ariko kwibeshya. Aha, watangiye. Uribuka abo wageretse izimira rya kambare. Melody, ushaka kuvanga ibintu pe. Abaketswe se kuki bataba bafitanye aho bahuriye n'iyo mitwe yitwaje intwaro. Reka two gukurura impaka, igikuru nuko kambare ari muzima. None se ratakamba, igihe gishize wabagaho gute mu byukuri. Tamibereho. Kurya nilimo mu minsi itatu. Yo. Kuryama no kuryama hasi. Mana yanjye we. Niyo mpamvu disi wananutse. Hanyuma se wabashije kubahonoka gute? Ariko bose n'umuryango wanjye wishyuye miliyoni eshatu bifuzaga. Bako nakunde kure. Ariko mbega bahemu we. Ubwo iyo umuryango udatanga ayo mafaranga baba barakuvanye ku isi. Iyi ni kwa plani yawe. Kamba. Nukuri wihangane. Bifatanyije nawe muri iyo nzira y'inzitane wanyuzemo. Asante sana Maribor. Adiko maido ndakumva cyane kwiyo nta mahoro dufite mu dugo twese tubihombe damo wajya byirinda oh urumva si bya ninge wabyanga kibasumba wanje budiyo dukuntu iyo tutavuganye neza niranwa mukose ku mutima uko utazi ngewe mba numva ndangaye sa nk'udafite umutima pe urumva rero ko buri wese afite inyungu dogo sigatizwa umwuka mwiza hagati yatu n'ukuri pe sinzi bagirwa umunsi umwe bitari bimeze neza hagati yanjye nawe byagende bite Nahunze urugo njya mu kabari bamaye icupa ngo nywe. Inyobo umunwa ndiboneza muzuru kubera gucanganya ikirwa. Ibyo se koko byabaye? Byarabaye. Urumva se ubwo nakubekera iki koko? Hari n'ikindi gihe nahagurutse ngiye mu bwiherero mfungura ipantaro nyiri kumwe n'abakiriye. Tiba. Aho bigenda ndi mudambeta. Nukuri kose manyo, ntabwo nkubeshya pe. Nima dukomidi, wada dutande nukuri. Ndakubwiye ngo kitubuza amahoro mu rugo rwacu kirakagenda buheri heri. Cyakora nange umuntu umwe ubwo twari tumaze iminsi dutwana dupfa amabengeda, hari icyambaye. Urumva ko atari urwumwe rero.
wowe se ngo byagenze bite nyine natedetse kade mu bidya mu mwanya w'umunyu ni wadabuko ariko uziko icyo gihe mbyibutse ikintu cyatekeza tubwo nakide niki ubwo naye nagize ubwoba ko nubiryaho mudinyurusi ntare yita warandi magize ngo ndanyagashya ngo duwambele muri mvona ese ni ese burya nuko byari byagenze naho ngiye ngo ni innovation Nanjye reganite nyitara nti natimwe kandi byanakozwe dukwibeshya kuko ubwonko bwarahande Manyo urumva tudakwiye gukora umuhango wo gutwika imyitwarire izana amakimbirane mu rugo Ako kantu kaba disaba maido Ako ndakavivya rwose kandi byafasha cyane Ahubwo tufite igitekerezo cy'uko byagenda Uko mbitekereza buri wese yakora urutonde rw'ibintu bikomeye bitatu adakunda ku wundi Hanyuma ubundi ukama ibyo wanyanditseho nanjye bikawuko hanyuma twembi tugahaguruka tukajyana za mapuro mu muriro tukazitwika zigakongoka ubwo bikaba bisosanye iti kwiyemeza ko dusize ibyazana igitotsi mu bubano wacu kandi ko bitazongera kuturangwaho ukundi eti ba utekereza akantu keza wabera urumva satari agashya umva ahubwo atana ubupapuro twandike tutararuzana ariko Buri wese ashatse yabavuze ibyo ari buze kwandikaho tukumva uko bihagaze. Ngaho tangira. Ingi byo nashyira ku rupapuro ni ugufuha bikabije, guhubuka no gukunda amafaranga. Ngaho nawe mbwira ibyawe. Ingewe tujya nandika. Icya mbere kugira agatima karehareha ku bantu b'igitsina gore bigatera uwo mwatakanye gufuha. Ita kabiri kudakaduwo mwatakanye bikamutera guhubuka Ita gatatu rero kutamenya ko amafaranga aba yavunanye kuboneka Manyo buretse gato urankopiye vuga ibyawe ureke guhera ku byanjye Mva nawe da ibyo uvuda n'ibyo mvuda tabihuriye he Ariko Manyo wajye uhagaciro gahunda nk'idufitiye akamaro twembi koko Eka mbashimire Rita gasore nawe bahizi kuba mwatanze umwanya wanyu tukaba tuvuye muri kirya gikorwa cy'ingenzi. Nta mpamvu yo kudushimira ariko. Ibyo dukora mu muryango tuba twikorera. Njye ariko reka mbabwira ko ibyakozwe ntabyemera mama. Ngo iki? Iriya sambu siyo rutebuka yarwahabwa n'inkura rwobo. Kubera ikize ko ariho umuryango wemeje bahe. Yari gushakirwa handi kuko hariya murabizi ko ariho nsanzwe nihariko. Bahe, nshaka kudusubiza inyuma hafi. Ubwo rero muranshumusha muri rya bisigara biri mu isambu ya data munyemanzi. Ikibazo cyawe ariko kirumvikana. Ubwo hagenerwa handi niba ari uko bimeze. Yego rwose. Nka kiriya gisambu kimaze igihe kidahingwa kiri munsi y'ishyamba rya Rutaganira cyaba ari sawa. Iryo risubiza aho rikuye bahe. Kiriya gisambu ni ntukoreho. Nuko nkubwiye kandi. Ese ubwo muri mu biki? Turi mu biki? Ahize ariko wagiye wirinda kurengera. Ubwo ukabya. Ni kiriya ngomba gushumbushwa rero nta kintu. Oya bahe. Oya rwose. Bizwi kuva kera kuri iriya sambu ari ya gihana. Nawe ntabuze amaboko di asaba byanze umusaruro byavuzwe nande ese wabumva mu gimpaka ku nkura rwawe yagira ati iki koko byose si tuyubizanye zane imbeshye ni ngiye utaruye ibyo gushaka kwambura umuhungu wanjye aho yagabewe n'umuryango mwese muzi ngo gice akariro gake na feri wishaka kuzana ubunari ibonye hano si wowe mukuru w'umuryango kuba n'abase bimbuza kugira ijambo ku mutungo w'umuryango subiza se ahubwo muvuze ibyo mukuru w'umuryango munyibutse ikintu gikomeye mubona dukwiye kuzakurikirira cyo rutaganira tutarajye n'umusimbura nk'umukuru w'umuryango. Gerero nk'umukuru w'umuryango wa Munyemanzi, reka mbabwire uko mbibona kuri icyo gasora avuze. Mama, uko ubibona abari ko mbibona? Cyo ngaho. Bitagenze uko byifuza se byagenda gute bahe. Ninge ufite ijambo mu ntega amatwi kandi ubwo rutaganira apfuye umukuru w'umuryango agomba kuva hagati y'abahizi na rutebuka ngo hagati yande nande zane bahizi na rutebuka umva reka nkubwire nagira ngo nkwibutse ko agihana ari we mukuru w'umuryango wakizwe na Munyemanzi mbere yuko rutaganira munyaga kagire nkuru wabaye umwarimu w'amateka kuva ryari se muko ibyo bwo basubira kungurikira itabwo muri iyo mushaka undi mukuru w'umuryango w'ikise ko haza nuko gihana uretse no kubarusha ubushobozi ni na mukuru mu myaka uvuze ngo ikirita wabana wanje ni ibigorogoro umwanya ubwo nko hari ubwoya subiramo numve nawe ntugakabye rwose ntabwo nkabye gasu ntabwo nkabye gasu umwenzi ushaka hoza ni ntawo kamwe ushaka ugiye abusuzugura bazi cyangwa ntabwo bazi ngo gihana turavuga ukwiye kuba umukuru w'umuryango wa Munyemanzi ukazana mu gihana none so none se bahe ari wowe na gihana ninde ukwiye kwizerwa mu muryango wa Munyemanzi mumbariza gasu mumbari Mutiteke mbasaba ikintu kimwe tuguteze yombi kumva tubwire icyo ngiye kubabwira kuri ingingo mucyumve nta mpaka mwaziwe amatwi yanyu uyu mwanzuro zani nkashaka gufata habane se ubu ni mwanzuro ki
naho ubutaha. Iki gice mumaze kumva cyahimbwe na Rukundo Charles Rwanga. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura, wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788 83 18 16 cyangwa ukabwohereza kuri internet kuri adresi ikurikira: musekeweya@yahoo.fr. Ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda, kimwe nuko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa se kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official, ukahasanga ibice bya Musekeweya. Wifuza kandi gukurikira inkuru ya Shema na Batamuriza yakunzwe cyane muri Musekeweya, wa telefona ku murongo 845 ugakurikiza amabwiriza. Musekeweya imuhumuro na mumanzi, hakimitsi ngenge z'amahoro uzitangwe haru mango nizimera. Amahoro y'Imana aho muri hose, nshuti mwese mukurikira urubuga rw'ibitekerezo by'abakunzi ba Musekeweya. Kuri uyu mugoroba ubutumwa duhereyeho ni ubwoherejwe na Laurent Shimimana utuye ahitwa Buruhukiro mu karere ka Nyamagabe. Yateruye agira ati: "Mu nzira y'inzozi turimo, iramutse sibamye abaje nyuma bayoba. Aho turi uyu munsi sahacu, ejo tuzahava haza abandi. Ibyo dukora si ibyacu iteka, tuzabisigira abari inyuma yacu nabo bafatire aho tugejeje bakomerezeho. Ese nituba twarasize dusenya aho kubaka, abazaza nyuma bazahera kuki?" Uyu mukunzi akomeza agira ati: "Twaratojwe ntitwatora, twaratumwe ntitwatumika, twarigishijwe ntitwafata, twahawe urumuri duhitamo kwisunga umwijima, batweretse inzira duhitamo guca mu bihuru. Ese abari inyuma yacu badukurikiye baratora iki mu byo twasize?" Ati: "Kenshi nkuta twubaka ngo ziturinde umubabaro, rimwe na rimwe usanga ari zitangira ibyishimo byacu. Nyamara hirya yacu gato bamuzatsinda baratengamaye, kuko batojwe bagatora, baratumwa kandi baratumika, bagasore ku rundi ruhande, bakataje mu gusigasira urukundo, ineza, amahoro, koroherana no kumvikana mu muryango mugari. Ariko kubumva byatubereye ihurizo rikomeye. Dore inzira turazisibye, turi guhitamo kubabaza n'inka, tukazana urwango mu bacu, aho twakabahuje ngo tuzasige barahurirana aho gutoberana." Shimimana Laurent asoza ubutumwa bwagira ati: "Fata ingamba none, hindura icyerekezo bigikunda. Cya gitabo wandikagamo ibibi ukorewe, gihindurira urupapuro, wandikeho ibyiza byinshi wirenganyije wakorewe, kugira ngo abawe nabo bazahira aho ugejeje, nabo bubakira abari inyuma tujyanemo." Undi mukunzi ati: "Nduwe Nkindi Donati, mbarizwa mu murenge wafumbwe, akarere ka Rwamagana. Ndi umusore nakurikiye urukundo rwa Gasore na Chantal, ariko njye nkabifata nk'imikino. Nyamara nabimenye nanjye nkuze, ubwo nari maze kugira inshuti y'umukobwa. Umubyeyi wanjye ati: sinshaka uriya mukobwa wo kwa runaka. Nanjye niwe umubyeyi wanjye atamushaka ndamuretse, ariko sinabibwira wa mukobwa, yewe n'umubyeyi sinabimubwira. Naje kwicara ndatekereza ndavuga nti: ariko ubundi ko uyu mukobwa arije tuzabana, hari ubwo azabana na mama. Ubwo nasubukuye urukundo rwanjye n'umukunzi wanjye, none ubu urukundo n'uyu mukundwa rugeze kure, n'uwo wanjye nanjye nduwe turi umwe, tubifashijwemo n'urukundo rwa Gasore na Chantal." Umukunzi witwa Mukabahizi Chantal ni uwo mu murenge wa Gasaka, akarere ka Nyamagabe, nawe yatanze ubuhamya. Yaragize ati: "Ndi umukobwa nakundanye n'umusore, turakundana urukundo rurakura. Iwabo w'umusore barandwanya, noneho nyuma za kunterinda bamuca mu muryango, ariko umusore we akomeza kunkunda. Kwa maboko bakomeje kunyanga, ariko dukomeza kubaka urukundo rwacu. Igihe cyarageze dushinga urugo rwacu, bakomeza kunyanga, bakajya mu matwi umugabo wanjye akabumva ariko ntabumvire. Turakomeza twubaka urwacu. Maboko yaje kumvaza ni nk'ukuntu atoteza Chantal, maze arambwira ati: mbabarira kuko namenye ukuri, naramubabariye mbikesha Musekeweya. Ubutumwa bw'uyu mugoroba reka tubusoreze ku bwantu nabo nzogira ubushya biruhunde mu karere ka Burera." Yaragize ati: "Muraho neza nshuti dukunda, kandi tuzakunda mpaka tuvuye ku isi. Musekeweya igihe tumaranye itwereka ko ubu buzima turimo bushobora guhinduka bwiza cyangwa se bubi, ndetse inatwereka ko burangira tukabuvamo tukimukira mu bundi. Ati: inyigisho duhabwa n'izi: duharanire kuzasiga inkuru nziza imusozi nka Rutaganira, duharanire guhinduka mu bitekerezo bibi tutabitinzemo nka Zaninka, duharanire kwihangana mu bigeragezo nka Batamuriza, duharanire kudahoza ku nkeke abo tubana nka Manyobwa. Ati: duharanire gukora icyiza twanga ikibi, maze twese tuzasiga amateka meza aho tubarizwa." Ubwo nibwo butumwa twabahitiyemo kuri uyu mugoroba. Abanditse mwese ari abo dusomeye ubutumwa, n'abandi benshi tutasomeye ubwabo kubera umwanya utabitwemereye, mwese mwese mwarakoze. Abakunzi bagenewe ishimwe ry'icyumweru
ni Uwimana Vedaste n'uwo mu kare ka Nyamagabe intara ya Majyepfo na Kambiruka Solange n'uwo mu kare ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba abari baduteza mbi namwe turabashimiye kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga musikewe yai muhumuro na mumanzi hakimitsi ngamwe za mahoro musitangwe harubango dizimera